Ndetse ashimwe bavandimwe bantu b'Imana, anejejwe n'uyu mwanya ijoro riduhaye kugira ngo tubane kandi tuganire ijambo ry'Imana. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Reka nshimire bene data bambanjirije, yaba Mucyo Alain ndetse na Nizeyimana Innocent, abashimye Imana n'abaririmbye, mwese Uwiteka yabakoresheje ahabwe icyubahiro. Turimo turiga icyigisho cyiza cyiza cyane gifite insanganyamatsiko ivuga ngo mube maso musenge mutajya mu moshya. By'umwihariko tugiye gukomereza ku ngingo ivuga ngo kuko mutazi igihe nyir'urugo azaziramo niba ari mu gicuku, nk'uko mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Mariko igice cya 13 umurongo wa 35 bihanditse. Rero nk'uko bene data bambanjirije babivuze, iyi ni insanganyamatsiko nziza kandi ni insanganyamatsiko ijyanye n'iyi minsi turimo, ni insanganyamatsiko ijyanye n'iki gihe tugezemo, ni insanganyamatsiko umuntu wese ufite icyerekezo cy'umutima cyo gukurikira Kristo akwiye guha agaciro cyane, kugira ngo muri iki gihe tugezemo atagwa mu moshya. Uyu munsi wa none hari byinshi cyane bishobora gutura umuntu mu moshya, ari inyigisho, ari isi ubwayo, ari umubiri. Mu yandi magambo, Satani yaratangatanze cyane kugira ngo agushe abantu mu moshya. Ubwo rero dusaba Imana kugira ngo iduhe imbaraga kandi itubashishe rwose kuba maso, ndetse bye kuba maso gusa ahubwo ndetse tubashe gusenga. Reka rero mbere yuko twinjira mu cyigisho cyacu dufata umwanya hanyuma duce bugufi duhombeka amaso yacu. Ababishobora aho muri maraza gupfukama hanyuma dusenge. Nitumara gusenga tubone kwinjira mu cyigisho cyacu. Data twese uri mu ijuru, mwami wanjye kandi Mana yacu, izina ryawe ryiza, izina ryawe ryera rihabwa icyubahiro. Ndagushimye kandi abana bawe turagushimye ko banye natwe mu gihe gitambutse, ukabana natwe mu masaha yatambutse kuva dutangiye iyi gahunda y'amasengesho ku mugoroba, kuba waduhagarikiye kugeza aka kanya n'ubuntu bwawe uhabwa ikuzo. Duciye bugufi tugusaba umugisha, utubabarire kwandura kose kw'intekerezo, weze imitima yacu kandi utwuzuze Mwuka Wera. Tugusabye Mwuka Wera ngo ayobore ubwenge bwacu, tugusabye Mwuka Wera ngo atsinde imitima yacu, tugusabye Mwuka Wera ngo icyatuma cyose imibereho yacu igera ku guhinduka kuzima, tukabasha kuba amaso kandi tugasenga ngo tutagwa mu moshya. Data rwose kitubashishe. Insanganyamatsiko tugiye gukomeza kuganiraho uyisobanure byimbitse, kugira ngo abana bawe babereye maso ubugingo bwabo muri aka kanya bahabwe umugisha nawe. Nanjye mugaragu wawe simfite ubwenge bwatombasha gusobanura ijambo ryawe, ngusabye Mwuka Wera kugira ngo ayobore intekerezo zanjye kuva mu gutangira kugeza mu gusoza, kandi n'abaza gukurikiraho bose ahire ubugingo bwabo, ayobore intekerezo zabo ngo aya materaniro ye kugira uruhare na rutoya rw'umwana w'umuntu, ahubwo Kristo icyo yagambiriye ajye kwemera ko aya materaniro aba kuri uyu munsi kigerweho mu bana bawe. Mu izina ryiza rya Yesu Kristo niho tubisabye, amen. Bavandimwe banjye, ndagira ngo dufatanyirize hamwe kuganira kuri insanganyamatsiko. Iyi nsanganyamatsiko iravuga ngo mube maso musenge mutajya mu moshya, kuko mutazi igihe nyir'urugo azaziramo niba ari mu gicuku. Nk'uko tubisoma mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Mariko igice cya 13 umurongo wa 35, ndagira ngo turebe iri somo ubwaryo riravuga ngo nuko namwe mube maso kuko mutazi igihe nyir'urugo azaziramo niba ari nimugoroba. Tumaze kureba insa aka kagingo kavuga ngo niba ari nimugoroba cyangwa mu gicuku cyangwa mu nkoko cyangwa umuseke utambitse. Mu gusesengura iri somo, ndifuza ko tubanza kumenya igihe umuntu agomba kuba maso. Mwene Data Mucyo Alain yagerageje kudusobanurira neza kandi mu buryo bwumvikana
aka kagingo kavuga ngo musenge mube maso musenge mutajya mu muri mu kuri sesengura rero ndifuza cyane ko twibaza ikibazo kivuga ngo ni ryari umuntu agomba kuba maso birakwiriye ko tubanza kumenya igihe umuntu agomba kuba maso ese umuntu ashobora kuba maso amaso atayagira igisubizo ni oya nta muntu ushobora kuba maso kandi adafite iki kandi ari impumyi impumyi ntabwo zaba maso bishatse kuvuga ko umuntu wese ugomba kuba maso nureba nuwabonye umuti wo gusiga ku maso nuwo amaso yari mazima imana ihabwa icyubahiro mwene data inosa yabisobanuye neza cyane aho yagaragazaga ko umuntu agomba kugenzura neza n'ibitangiriro rye ari rizima n'ibitangiriro rye rimeze neza niyo mpamvu natwe dukwiye gutekereza neza kuri iyi ngingo ese amaso yawe ni mazima umuti wo gusiga ku maso warawuhawe ese umaze kuwuhabwa uwukoresheje neza nk'uko bikwiriye niba igisubizo cyaba ari yego urahirwa ariko niba igisubizo atari yego byaba ari ikibazo ntabwo ingingo yabikureba ingingo yo kuba maso niyo mpamvu aha turabwiwe ko tugomba kuba maso kuko tutazi igihe bizagenda bite igihe nyir'urugo azaziramo amen ndagira ngo twibaze ikibazo kivuga ngo none nyir'urugo uvugwa muri iri somo ni nde turabwirwa kuba maso ariko tukaba maso kubera ko tuyafite twabonye umuti wo gusiga ku maso nk'uko mu byahishuwe gatatu habitubwira mu nama umugabo wo guhamya ukiranuka yagiriye itorero ry'Irawodukiye kubonye umuti amaso ye agahumuka arabwirwa kuba maso kuko atazi igihe nyir'urugo azagira gute azaziramo none ikibazo nyir'urugo ni nde dusoma mu butumwa bwiza bwahise bwanditswe na Matayo 12:22 kugeza kuri 24 amagambo akurikira maze bamuzanira impumyi yari ikiragi itewe na dayimoni arayikiza uwari ikiragi avuga ubwo kandi arahumuka abantu bose baratangara baravuga bati mbese aho uyu si mwene Dawidi ndagira muri iri somo tuze gutekereza neza Yesu bamuzaniye impumyi icyo ni ikibazo cya mbere yari ifite icya kabiri yari ikiragi ubwo mu yandi magambo ntiyarebaga kandi ntabwo yavugaga noneho Yesu akiza iyo mpumyi kandi ayikiza uburagi uze gutekereza neza niba Yesu yarakoze igikorwa nk'iki cyo gukiza impumyi yari n'ikiragi uze kureba niba warabonye umuti wo gusiga ku maso kandi uze kureba niba umunsi wa none mu kanwa kawe ushobora guhamya ibyo umwami yagukoreye abantu benshi bagiye bashima Imana ariko birakwiriye yuko abantu batobora niba koko Yesu yarakoze ku rurimi rwabo intananya y'ururimi rwabo ikabasha kugobotoka bakavuga ibyo Yesu yakoreye imitima yabo bakavuga ko bavuye mu cyaha bakajya mu gukiranuka bakavuga uko bari bari ariko bakavuga n'uko bameze ndetse bakarasa ku ntego naho bifuza kugira Pawulo niwe avuga ati ndasiganwa ndamarana aravuga ati ndamaranira kugera gusinga icyo Kristo yagize gute yamfatiye ariko yagaragaje aho yavuye agaragaza ahari agaragaza naho yerekeza none wari ikiragi intananya y'ururimi rwe yaragobotowe abasha kuvuga ibyo umwami Yesu yamukoreye uwari impumyi yahawe umuti wo gusiga ku maso abasha kureba igihe ibyo byari bimaze gukorwa abantu batangiye gusigana batesa uyu ubikoze si mwene Dawidi 24 abafarisayo babyumvise baravuga bati uyu nta wundi umuha kwirukana abadayimoni keretse Belizebuli umutware w'abadayimoni abafarisayo bavuga ngo uyu nta wundi ntibavuga ngo uwahumutse bavuga ngo uwamuhumuye bavuga yuko uwamuhumuye ari we Yesu niwe wari wahumuye iyi mpumyi kandi akiza iki kiragi ariko kugira ngo bemere ubutware bwe aho kugira ngo bemere umurimo w'Imana wakorewe kuri uwo muntu bavuga ko Yesu umuha ububasha n'ubutware bwo kwirukana abadayimoni ari Belizebuli umutware w'abadayimoni
ubwo bishatse kuvuga ngo bashakuragaza ko daimoni ubwe cyangwa se umuyobozi wa daimoni yahaye umudaimoni kwirukana iki kwirukana abandi ba daimoni mu muntu ubwo satani yari agiye kwirwanya ubwe Matayo 12 umurongo wa 22 kugeza 24 batubwira ngo iki hari umutwe w'amagambo avuga ngo Yesu akomeza intumwa ngo zidatinya aya magambo aboneka mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe mu Luka 12 umurongo wa 2 kugeza ku wa 9 kadusome 24 umwigishwa ntaruta umwigisha kandi n'umugaragu ntaruta shebuje mwibuke ko turimo tureba ngese nyurugo ninde 25 birahagije ko mwigishwa amera nk'umwigisha n'umugaragu akamera nka shebuja niba bise nyururugo berize buri ntanswe abari mu rugo rwe kandi twabonye hejuru ko uwo bise berize buri arinde ndashaka ko musubiza nkareba ko mukuriki ninde wiswe berize buri murakoze cyane ndabona turi kumwe Yesu niwe ishanga ry'abayuda niwe abafarisayo bise bereze buri kayumuha ububasha bwo kwirukana abadayimoni none aha turasomye ngo umwigishwa ntaruta umwigisha kandi n'umugaragu ntaruta shebuje birahagije ko umwigishwa amera nk'umwigisha n'umugaragu akamera nka shebuje akomeza Yesu abwira abigishwa bati niba bise nyururugo bereze buri ubwo nyururugo ninde nyirurugo ninde niba bise nyirurugo bereze buri nkanswa bari mu rugo rwe ubwo turaza gukenda no kumenya ngese mu rugo rwe ni hehe abari mu rugo rwe ni ba reka dukomeze turibe aha tubonye ko Yesu niwe wiswe nyirurugo niba bise nyirurugo bereze buri nkanswa bari mu rugo rwe muzakomeza kwita cyane ku nsanganyamatsiko twasoma andi masomo menshi ariko reka tugarukire kuri aya ngaya adusobanuriye neza nyirurugo wari we ubwo bari mu rugo rwe nibande n'abigishwa be n'abemeye gukurikira Kristo bose reka tukomeze turebe Matayo 23:33 muhasome Luka 15:15 kugeza 23 muhisomere imigani ya Kristo chapitre 18 page 11 agasubika gatatu ndetse na page 12 harasobanura neza uburyo Kristo ari we nyirurugo ndetse hakagaragaza neza abari mu rugo rwe abari bo nkuko tuza gukomeza kugenda tubibona turebeye kuri aya masomo yose turasanga urugo ari isi nkuko mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana 14 umurongo wa 1 kugeza ku wa 3 batwandikiye ngo nimuhagarika imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere umurongo wa 2 mu rugo rwa data harimo amazu menshi iyaba adahari mba mbabwiye kuko ngiye kubategurira hanyu Kristo igihe yavugaga aya magambo ati mu rugo rwa data hari amazu menshi yabwiraga abigishwa be agaragaza ko mu isi yajaje gucungura isi yajaje gushaka abazimiriye muri yo harimo abantu benshi cyangwa se harimo imitima myinshi kuko amazu avugwa nk'uko tubisoma mu rwambe rwa Kwayino 3 umurongo wa 10 tubona ko aya mazu n'umurongo wa 9 aya mazu ni abantu b'Imana aya mazu ni imitima aya mazu mu Efeso 2 bagaragaza abari bo mu Baheburayo 3 umurongo wa 6 bagaragaza abari bo mu yandi magambo niba Yesu yavuze ati mu rugo rwa data hari amazu menshi yagaragaza ko mu isi hari imitima y'abantu benshi Yesu ati ngiye kubategurira hanyu iyo amazu abadahari mba mbabwiye ashaka kugaragaza yuko icyo Kristo yaragambiriye ari ugukiza imitima yawe yaje gucungura ati ngiye kubategurira hanyu ntiyagaragaraga nk'ugiye mu ijuru kubaka ahubwo yagaragaraga nk'ugiye gutangira umurimo wo gutunganya no gukiza imitima y'abazashaka kumwegurira bose Kristo rero niwe nyururugo mu isomo ryacu turihanangirizwa kuba amaso tugasenga kuko tutazi igihe Kristo azaziramo niba ari mu gicuku ikibazo duhita twibaza ni iki ngo mu gicuku ni ryari n'igihe ki mu gicuku ni ryari niba nyirurugo ari Kristo tukaba tuvuga ngo muye maso musenge mutagwa mu moshya kuko mutazi igihe nyirurugo azaziramo niba ari ryari niba ari mu gicuku none ubwo mu gicuku ni ryari ntabwo tuzi niba azaza mu gicuku ntabwo tuzi niba azaza nimugoroba ntabwo tuzi niba azaza mu nkoko ntabwo tuzi niba azaza ryari none mu gicuku ni ryari
mu gicuku n'igihe ki ese twaba dufite ingero z'ibyabaye mu gicuku ngo tuzigireho yego mu kuva 11 umurongo wa mbere kugeza kuwa kane tuwasoma amagambo avuga ngo farawo aburira mose aburira farawo ibyo kwicwa kw'abana b'imfura uwiteka abwira mose ati hasigaye icyago kimwe nzateza farawo n'abanyegiputa hanyuma azabareka mugende nabareka by'ukuri no kwirukana azabirukana murongo wa kabiri none bwira abantu umugabo wese asaba umuturanyi we n'umugore wese asaba umugore w'umuturanyi we basaba ibintu by'ifeza n'ibintu by'izahabu uwiteka ahubwo bwoko kugirira umugisha ku banyegiputa na Mose ubwe yari umunyacyubahiro cyinshi mu gihugu cya Egiputa mu maso h'abagaragu ba farawo no mu maso h'abandi bantu umurongo wa kandagira ngo tubiteho Mose aravuga ati uwiteka aravuze ati nko mu gicuku nzanyura hagati muri Egiputa twite kuri aya magambo ikibazo ese uwiteka yagenzwaga n'iki kugira ngo anyure mu gihugu cya Egiputa mu gicuku igisubizo kiri mu kuva 12 umurongo wa 29 mu gicuku uwiteka yica abana b'imfura bose bo mu gihugu cya Egiputa uhereye ku mfura ya farawo wicara ku ntebe y'ubwami ukageza ku mfura y'imbohe mu kazu k'igina n'urizaga amatungo bwose aha turabona ko mu gicuku uwiteka yakoze umurimo wo kurimbura bishatse kuvuga ngo niba tutazi igihe nyirurugo azazira dukwiye kuba maso tugasenga cyane kuko tubonye urugero rw'uko hari aho uwiteka yazanywe no kurimbura kandi aza mu gicuku Mateyo 25 umurongo wa mbere kugeza ku wa gatandatu hari igitekerezo twese tuzi mu gihe tugiye gusoma iki gitekerezo ndagira ngo buri wese ufite ubwenge atekereze neza kucyo uwiteka yakoze mu gihugu cya Egiputa ntabwo yazanywe no kurimbura atarabanje kuzanwa no gutanga umuburo yabanje kuzanwa no gutanga umuburo kandi umuburo yawutanze mu gihe gikwiriye asobanurira farawo n'abanyegiputa bose uko bakwiye kuyoboka Imana abaha amahirwe yose ngo bihane ariko biza gusoza icyago cya mbere icya kabiri kugeza ku cyago cya cyenda byose bisize abanyegiputa banze kwiyegurira Imana uyu munsi wa none turi mu gihe kidasanzwe uyu munsi wa none dukwiye kuba abantu badasanzwe turiho mu gihe cy'ubutumwa bwa marayika wa gatatu aho abantu bahaye imiburo itandukanye n'ubu ngubu imiburo ikomeje gutangwa ariko bitinde bitebuke ntabwo uwiteka azakomeza kwihangana iteka ryose igihe kizagera nk'uko yaje guhora nk'uko yaje akarimbura abana b'abanyegiputa b'imfura bose vuba kandi bidatinze araza guhuza guca iteka ngo umuntu wese wamenye ukuri umuntu wese wirengagije ibyo yabwirijwe wirengagijwe kwihana ibyaha bye agirweho n'ishyano ryageze ku banyegiputa najya ngo dusome Matayo ariko dutekereza cyane ku cyazanye uwiteka mu gihugu cya Egiputa kandi akaza mu gicuku buriya nidukomeza gucukumba neza turaza gusanga hari ibintu by'umwihariko byagiye bihaba amasomo ni menshi cyane ariko turareba amwe y'ingenzi turebe ibyabaye mu gicuku noneho tuze kugaruka turebe umunsi wa none twebwe duhagaze hehe umugani w'abakobwa 10 Matayo 25 murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatandatu ndibwite murongo wa gatanu wa gatandatu cyane icyo gihe ubwami bwo mu ijuru buzagereranywa n'abakobwa 10 bajyanye amatabaza yabo bajya gusanganira umukwe ariko muri abo 10 abatanu bari abapfu abandi batanu bari abanyabwenge abapfu bajyanye amatabaza yabo ntibajyana n'amavuta ariko abanyabwenge bo bajyana amavuta mu mperezo zabo hamwe n'amatabaza yabo murongo wa gatanu umukwe atinze bose barahunikira barasinzira se bavandimwe ndagira ngo mbanze mbabaze uyu munsi wa none umukwe yaba dufite amakuru y'uko yatinze ese haba hari imvugo z'uko yatinze ese haba hari abakobanya umunsi bavuga bati igihe bahereye bavanga zaza kugeza ubwo uyu munsi wa none n'ubwo ibimenyetso byisukiranya bite ntabwo abantu bashaka kwemera yuko umukwe igihe cyo kuza kwe kigize gute gisohoye uyu munsi wa none abantu bagaragaza neza ko uretse no gutinda ko abantu bumva bararambiwe no gutegereza niba rero byarigeze bibaho
abantu bakabwirwa ko bakwiye kwitegura kuza k'umukwe, igihe kikagera bakarambirwa, igihe kikagera bakabona ko yatinze, umukwe atinze bose barahunikira barasinzira, bagira ngo iki kintu tugitindeho cyane. Se muvandi, uyu munsi wowe waba uri maso? Iyo ugenzuye imibereho yawe ubona uri maso? Ryari mu gicuku. Mwene data Timoso yavuze neza cyane, aravuga ati buri mwigisha wese ari buze mu gihe neza kigendanye n'icyigisha ari bwigishe. Yigishije ku mugoroba, kandi koko hari mu mugoroba. Ese wari maso? Uyu munsi wa none natangiranye neza n'igicuku, turibuze kureba ngo ese igicuku nayahe masaha, turaza kubireba nitugera hasi. Umurongo wa gatandatu, ariko nijoro mu gicuku habaho urusaku ngo umukwe araje, nimusohoke mumusangane. Ndashaka kubaza uyu munsi aka kanya, ese utekereza ko abantu bari maso ni bangahe batangiye iyi gahunda, ariko aya masaha bakaba batakibashije kuba maso? Ni bangahe barimo bahonda imitwe aka kanya mu ntebe cyangwa se aho bicaye banaribe gukomeza kuba maso? Ni bangahe se uko iminota y'igicuku igenda irushaho gusharira, igenda imeze nk'iryana, bari busoze bananiwe kwihanganira igicuku bakarambarara? Ibi bintu biza kukwereka yuko ari nako mu by'umwuka bimeze. Uko iminsi isatira kuza kwa Yesu igenda idusatira, uko igenda idusunika itugonga, niko umunaniro w'ubwonko, niko umunaniro w'umubiri, niko isi, niko Satani, niko mu yandi magambo ibiturwanya birushaho kwiyongera kugira ngo dukunde dusinzire. Mu gatabo k'umugenzi muzasomamo igihe mu Kristo na mwizerwa na byiringiro bari mu rugendo bageze aho bita mu gihugu kiroga. Igihugu kiroga nakigereranya n'igicuku, kuko ngo barahageze imitwe yabo yuzuramo ikintu cyitwa ibitotsi, ngo ibitotsi birabajisha. Nyamara bari bahawe inama ko igihe bazabageza aho hantu igikwiriye kuzakorwa ari uko bakwiye kuzafatana urunana bagakomezanya bagahana ubuhamya. Muri ayandi magambo, icyo gihe ntabwo cyari igihe cyo kwicara ngo basome atari uko ibyanditswe byera bidakwiriye. Bari bakwiye kwicara hasi bagahimbaza Imana, bakaririmba, bagahana ubuhamya, bagakomezanya. Ariko ibyo nubwo babikoze mu gatabo k'umugenzi, ntabwo byabujije gukomeza gusinzira. Bakomeje gusinzira uko bari bafatanye urunana, bajya gutemba, umwe akagarura undi, bajya kugaruka, undi akagarura undi. Mu yandi magambo, mu gicuku ni isaha mbi cyane. Ariko igitangaje, turi busange mu gicuku byinshi hari ibyo Uwiteka yakoze, turi bunasoze tubonye ko mu gicuku hari icyo Uwiteka azakora. Umukwe atinze bose barahunikira barasinzira. Ntabwo nzi niba shuti yanjye muri iki gihe uri maso, ntabwo nzi niba ubereye maso ubugingo bwawe, ariko nijoro mu gicuku habaho urusaku ngo umukwe araje, nimusohoke mumusanganire. Igicuku kivugwa aha ngaha kiragaragaza neza ko igihe abantu batatekerezaga, igihe abantu bananiwe mu bwonko, igihe abantu bafite bahangayikishije byinshi, igihe abantu bari bizi, aribwo bazatungurwa no kumva itangazo rizatungura umuntu wese. Muri uyu mugani turabona abakobwa bafashe ibyangombwa twabonye birimo amatabaza n'amavuta bajya gusanganira umukwe. Icyitonderwa, harimo abakobwa bafashe amatabaza bafata urugendo baragenda, ariko harimo abitaye ku kindi cyangombwa, harimo abafashe amavuta ariko bongeraho n'amatabaza. Mu yandi magambo, bitaye ku gushaka Mwuka Wera, aho inyandiko zitubwira ngo dukeneye kumusengera, dukeneye kumuririra, dukeneye gusaba Imana cyane kuduha Mwuka Wera, kandi urugero tumwifuzamo ni narwo tuzamuhabwamo. Nyuma yo kumara igihe bategereje, baje guhunikira barasinzira, ariko nijoro mu gicuku. Ese bavandi, ubundi umuntu atangira gusinzira ryari? Umuntu atangira gusinzira kuyihesa ibitotsi kenshi na kenshi iyo akunda kuryama. Harimo n'abantu bagira gahunda rwose yo kuryama batigiye amasaha nsinzirira naya, wowe isaha yo gusinzira nisanga. Nimugenzura murasanga umugabane munini w'abantu mu gicuku wabasinziriye. Hari ababasha kuryama kare bakagira amasaha bakangukira, ariko mu bakanguka murasanga nta bakanguka hagati mu gicuku. Igicuku kenshi na kenshi abantu bose bagize gute baba basinziriye. Ubigereranye n'urugendo rw'iby'umwuka, urasanga umugabane munini cyane w'abako bagenda muri iki gihe barasinziriye. Igicuku kiranishe, ibitotsi ni byinshi, umunaniro ni mwinshi. Uwiteka dutabare, kuko atadutabaye
ntabwo twazasangwa turi maso. None niba tubona ko hari aho umukwe uhagarariye nyirurugo yaje mu gicuku, ubwo kuza ko bishatse kuvuga iki kuri twe? Ese abari bamutegereje icyo gihe babaye maso gute bategereje umukwe? Ndagira ngo turebere ku byabaye. Hari aho tubonye ko umukwe yaje mu gicuku, kandi uyu mugani nk'uko mu Kinyarwanda avuga ngo umugani ugana karibu, ufite ikintu twigisha uyu munsi wa none tugiye kureba. Kuza k'umukwe kwabayeho nk'uko twabisomye muri uriya mugani ku iherezo ry'imyaka 2300 ivugwa muri Daniyeli 8:14. Ntabwo turujye kwisesengura kuko atariyo nsanganyamatsiko dufite. Mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze paji 190 ndetse n'191 tuhasoma aya magambo. Ndagira ngo dukurikire. Ubwo amatorero yangaga kwakira ubutumwa bwa marayika wa mbere, yanze umucyo uturutse mu ijuru maze aragwa ava mu buntu bw'Imana. Ndagira ngo mwite kuri aya magambo. Muze kureba icyateye abantu ingorane zo gusanga batiteguye mu gicuku. Ubwo amatorero yangaga kwakira ubutumwa bwa marayika wa mbere, ubutumwa bwa marayika wa mbere nk'uko buboneka mu gihe cy'14 ku murongo wa 6:7, mwubaha Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza kigize gute gisohoye. Muramye yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Amatorero yanze kwakira ubwo butumwa bwa marayika wa mbere, yanze umucyo uturutse mu ijuru maze aragwa ava mu buntu bw'Imana. Biringiraga imbaraga zabo ubwabo, kandi kubwo kurwanya ubutumwa bwa marayika wa mbere bari bishyize aho batashobora kubona umucyo w'ubutumwa bwa marayika wa kabiri. Bishatse kuvuga ngo umuntu utarigeze yemera ubutumwa bwo kwihana nk'uko butangazwa na marayika wa mbere ngo yemere urubanza rw'Imana, yemere ibyaha bye, yemere gusanga Kristo kubwo kwizera ngo yakire imbabazi ze, uwo muntu n'uyu munsi wa none nk'uko byagenze muri iki gihe cya mbere afite ingorane zo kuba atabasha kwakira ubutumwa bwa marayika wa kabiri nk'uko tugiye kubibona. Aha baratubwira ngo ariko abatoni b'Imana bakandamizwaga bemeye ubutumwa buvuga ngo iraguye Babuloni, maze basohoka muri ayo matorero, amatorero yayobye. Ubutumwa bwa marayika wa kabiri buri hafi kugera ku musozo, nabonye umucyo mwinshi uturutse mu ijuru warasiraga ku bwoko bw'Imana. Imirasire y'uwo mucyo yarabagiranaga nk'izuba. Nuko numva amajwi y'abamarayika barangurura bagira bati, dore umukwaraje, nimusohoke mumusanganire. Bishatse kuvuga ngo mu butumwa bwa marayika wa kabiri niho abana b'Imana bari maso kandi bategereje, bumvise amajwi y'abamarayika babwira ngo dore umukwaraje, nimusohoke mumusanganire. Bishatse kuvuga ngo mu butumwa bwa marayika wa kabiri nibwo abana b'Imana basohokeye gusanganira umukwe. Urwo rwari urusaku rwa mu gicuku. Urusaku rwa mu gicuku rubwira abantu gusohoka bagasanganira iki? Bagasanganira umukwe. Urusaku rwa mu gicuku rurakubwira nge nawe ko dukwiye kuba maso tugasanga tutajya mu mwoshya, kuko umwami wacu Yesu, kuko nyirurugo ari bugufi cyane gutunguka, kandi nk'uko twatangiye tubibona ntabwo tuzi igihe. Icyo dusabwa ni ukuba maso. Urusaku rwa mu gicuku rwagomba guha imbaraga ubutumwa bwa marayika wa kabiri. Abamarayika boherejwe bavuye mu ijuru ngo bajye gukangura abera bari bacitse intege no kubategurira gukora umurimo ukomeye wari ubategereje. Bishatse kuvuga ngo muri kiriya gihe cy'icya 1843 n'icya 1844 abari bariho muri kiriya gihe, nk'uko tubisomye aha ngaha, abamarayika boherejwe bavuye mu ijuru ngo bajye gukangura abera bari bacitse intege. Mu yandi magambo, bari bahondobereye, ibitotsi byari byabafashe, bari batangiye gusinzira. Nk'uko twabisomye ku murongo wa 6:25, abantu gutegereza byarabananiye, ibitotsi birabafata kuko hari mu gicuku hagati, barasinzira. Ariko Imana kubw'urukundo rwayo n'uyu munsi wa none, niyo mpamvu yaduteguriye iyi gahunda, ngo ahari abantu bongere baburirwe, ahari abantu bongere babwirwe yuko tugeze mu gihe kidasanzwe, tugeze mu gihe gishishana, tugeze mu gihe tutitonze twamera nk'aba bantu bagize gute, bacitse intege, bagahondobera, bakaruha kagira gute, bagasinzira. Abari baragize ibyamwuka nyambere, mwite kuri aya magambo, abari baragize ibyamwuka nyambere mu mibereho yabo nibo babaye aba mbere
mu kwakira ubu butumwa kandi abari barabanje mu murimo niba babwakiriye nyuma maze bafasha abandi kurangurura bati dore umukoraje nimusohoke mumusanganire mu bihe byose mu bice byose by'igihugu hagejejwe umucyo w'ubutumwa bwa marayika wa kabiri maze iryo rangurura rikomeye mu mitima y'abantu iryo rangurura rikora ku mitima y'abantu ibihumbi byinshi ubwo mucyo wavaga mu mujyi ukajya mu wundi ukajya mu mudugudu ukageza mu wundi kugeza igihe ubwoko bw'Imana bwari butegereje bwakanguriwe burundu kugeza igihe ubwoko bw'Imana bwari butegereje bwakanguriwe burundu none muvandimwe wanjye ibi bintu niyo byarabayeho mu gihe cyatambutse ese ntabwo uyu munsi wa none ari cyo gihe tugezemo cyo guhamagarira abantu bari hirya no hino mu matorero atandukanye yebye gusohoka muri ayo matorero kugira ngo bitegure gusanganira Kristo ugiye kuza ese dukwicara tukarya tukanywa tukaryama tugasinzira tutaburiye bene data bagiye kurimbukira mu byaha bari hirya no hino mu isi bari mu madini adashaka kubahishurira ko igihe cyo kuza k'umwami wacu Yesu Kristo cyegereje tubonye ko abatubanjirije bavaga mu mujyi bajya mu wundi bakava mu mudugudu bajya ku wundi kugeza igihugu kw'Imana bwari muri iyo mijyi n'iyo midugudu n'ayo matorero bwakangukiye buritegura rwose mu matorero menshi ubutumwa ntibwemewe kuhatangirwa bituma imbaga y'abari bafite ubuhamya buzima basohoka muri ayo matorero yaguye reka nkubwire bavandimwe ibyabaye nibyo bizongera kubaho amateka agomba kwisubiramo niyo mu matorero menshi ubutumwa bwo gutsindishwa n'umuko wo kwizera butarigeze bwakirwa ubutumwa bwa marayika wa mbere rwa kabiri ntibwemere kwakirwa ngo abantu bemere ko Yesu agiye kuza ni nako uyu munsi wa none bimeze ntabwo mbiza huri niwe watariko bimeze ariko mu matorero menshi uyu munsi wa none ntabwo bemera yuko Yesu Kristo agiye kugaruka nta nubwo bemera kwakira ubutumwa wo kwihana abantu bumva rwose bazaguma mu byaha byabo ahari Yesu yazaza bagatera forusi bumva guhinduka bidashoboka ariko batubwiye ikintu gikomeye cyane ngira ngo witeho baratubwiye ngo imbaga y'abari bafite ubuhamya buzima basohotse muri ayo matorero yaguye bagira gute bifatanya n'itsinda ryemera gutuma bwo kuza kwa Yesu bamaze kwifatanya bafatanyizamwe kumwitegura urusaku rwa mu gicuku rwasohoje umurimo ukomeye cyane ubwo butumwa bwakoraga ku mutima bugatera bizera kwishakira ubuhamya buzima bwabo ubwabo bari bazi ko nta ushobora kwishingikiriza ku wundi muvandimwe wanjye nubwo turaranye maso nubwo turaye twikiye muri gahunda y'amasengesho ariko nta muntu ubuhamya bwa mugenzi we ushobora gukiza undi nubwo wabwumva buvugwa neza nubwo wavuga uti kanaka yarakijwe nubwo wavuga uti kanaka niwe wamwirije umuntu wese ku giti cye akwiye kwiyikorera akwiye mu yandi magambo kwigirira Kristo we umuntu wese ku giti cye akwiye kwigirira ubwo buhamya akwiye kwigirira ubwe buhamya bwe nta muntu ushobora gukizwa n'ubuhamya bw'undimo abera bari bategerezanyije amatsiko umwami wabo biyiriza ubusa wite kuri izi ngingo umbwire niba muri izi ngingo izo wujuje ngo nizingahe kugira ngo umenye ko uri maso muri iki gihe cy'igicuku tugezemo abera bari bategerezanyije amatsiko umwami wabo nk'uko biri muri iki gihe cya none bagiraga ibihe bihagije byo kwiyiriza ubusa bagasenga bari maso kandi bakomeza gusenga ubudasiba kwiyiriza ubusa kuba maso no gusenga ubudasiba ni kimwe mu bintu bigomba kuranga abategereje gusanganira umwami muri iki gihe tugezemo ndetse n'abanyabyaha bamwe bari bategereje icyo gihe bafite ubwoba ariko umubare munini w'abantu wagaragaje umwuka wa Satani ubwo barwanyaga ubwo butumwa ahantu hose barakobanaga kandi bagakwena basubiramo bati nta muntu uzi umunsi cyangwa isaha abadayimoni bateye kwinangira imitima no kwanga umucyo wose uturutse mu ijuru kugira ngo bakomeze kuboherwa mu mutego wa Satani none mbabaze uyu munsi wa none abakobanyi barahari ntabahari abanga ubutumwa bwo kuza kwa Yesu bavuga ati ibintu ni ibisanzwe ibimenyetso tubona birasanzwe barahari cyangwa ntabahari niba ufite amaso ukaba ufite amatwi mazima ukaba waragize amahirwe yuko Yesu yakurugutuye mu matwi yawe ukaba wumva inananya rurimi rwawe akabasha kwisobanura ukaba ubasha kuvuga amaso yawe akaba yarasizeho umuti ukaba ubasha kureba ibyo dusomye byabaye mu gihe cyashize n'uyu munsi wa none ubasha kubona ko bihari niyo birigaragaza ko ibyabaye ari byo bizongera kubaho ni ikimenyetso cy'uko abana b'Imana barimo kubona ko kuza k'umwami kwegereje nta kabuza dusoma mu gitabo cy'intambara ikomeye igitabo gitoye page 291
agasubika mbere n'agasubika gatano amagambo avuga ngo abari barakiriye ubwo butumwa bwa marayika wa mbere n'uwa kabiri bategerezanyaga ubwitonzi ukwegereza kw'igihe bari biringiyemo gusanganira umukiza wabo. Aya magambo muyiteho bavandimwe, abari barakiriye ubutumwa bwa marayika wa mbere n'uwa kabiri bategerezanyaga ubwitonzi ukwegereza kw'igihe bari biringiyemo gusanganira umukiza wabo. Ngibi bikwiriye kuturanga buri gitondo. Haleluya. Bumvaga ko inshingano yabo ya mbere ari iyo kumva bafite igihamya cy'uko bemerwa n'Imana, imitima yabo yari ihurijwe hamwe kandi bagasengera hamwe ndetse bakanasabirana. Amena. Inshuro nyinshi bakundaga guteranira ahantu hiherereye kugira ngo basabane n'Imana, kandi amasengesho yabo yazamukaga mu ijuru aturutse aho babaga bateraniye, haba mu mirima no mu mashyamba. Bavandimwe banjye, mwite kuri aya magambo, kumva ko bemewe n'umukiza wabo. Amena. Ndagira ngo aya magambo buri wese ayiteho, kumva ko bemewe n'umukiza wabo nibyo byari ingenzi kuri bo kuruta gukenera ibyo kurya bya buri munsi, kandi y'intekerezo zabo zazagamo igicu cy'umwijima cyangwa urujijo, ntibahwemaga kugeza igihe icyo gicu cyeyukiye. Uko biyumvaga mu buhamya bw'ubuntu bw'Imana bubabarira, niko barushagaho kwifuza kubona uwo bakundaga cyane. Amena. Nguwo buhamya bukwiye kuranga abana b'Imana muri iki gihe dusohoyemo, kuko tutabashije kurangwa n'ubuhamya nk'ubu ngubu twaba duhuye n'ingorane zikomeye cyane, twaba tutiteguye. Ngiyi nyifato yo mu gicuku, ngiyi nyifato yo mu isaha dusohoyemo, kumva ko wemeye n'umukiza wawe nibyo by'ingenzi kuruta gukenera ibyo kurya bya buri munsi, kandi iyi ntekerezo zabo zazagamo igicu cy'umwijima cyangwa urujijo, ntibahwemaga, babaga amaso, barasengaga, bakoreshaga uburyo bwose bwo gusenga kugeza igihe icyo gicu cyeyukiye. Uko biyumvaga mu buhamya bw'ubuntu bw'Imana bubabarira, niko barushagaho kwifuza kubona uwo bakundaga cyane. Amena, amena, amena. Abizera bamaramaje kandi b'indahemuka bari barahaze byose ku bwa Kristo, kandi bari barishimiye kubana nawe kuruta mbere. Icyo kintu kirumvikana cyo bita guhara byose. Abari bizeye neza kuza k'umwami wabo kwegere, bari barahaze ibinga n'iki byose ku bwa Kristo, kandi bari barishimiye kubana nawe kuruta mbere nk'uko babyizeraga. Wizera Kristo ari bugufi, bari baraburiye isi ubuheruka. Uyu munsi wa none urimo urakora iki? Bari baraburiye isi ubuheruka, kandi kuko kwiringira ko bidatinze bagiye kwakirwa mu muryango w'ubutware wabo wo mu ijuru n'abamarayika bo mu ijuru ku rwego rukomeye, bari baritandukanyije na rubanda rwose rutakiriye ubwo butumwa. Uyu munsi wa none rumaze kwitandukanya n'abangana iki? Bari baragiye basengana umwete bagira bati ngwino mwami Yesu, haleluya, ngwino vuba. Ngiri isengesho ry'abafite ibyiringiro bidashidikanya by'uko umwami wacu Yesu Kristo agiye kuza, kandi agiye kuza. Baragira bati ngwino mwami Yesu, ngwino vuba, haleluya. Mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe mu Luka 12 umubare wa 38 tuwasoma amagambo afite umutwe uvuga ngo tube maso dutegereje kugaruka k'umwami Yesu, nk'uko tunabisoma muri Mateyo 24:45-51. 35 haravuga ngo muhore mukenyeye. Ikibazo ni kimwe, ndagira ngo munsubize niba mumurikiye. Ninde muntu ujya kuryama akaryama yambaye imyenda yiriranwe ku munsi? Ubu twambaye amakositime, abandi mwambaye imyenda myiza rwose, twabukereye, twaje imbere y'umwami wacu. Ninde ujya kuryama akagenda yambaye iyo myambaro? Uyi kosime nambaye najya kwirarana? Gisubizo ni uyu. None Bibiliya yatubwiye ngo muhore mukenyeye. Ubwo ku bantu musanzwe muzi icyo imikenyero ishatse kuvuga, hari umuntu wayirarana? Mbona n'abajyanye mu birori byabo ubukwe cyangwa ikindi bayambara iminota runaka, iyindi minota bakayikuramo. None Bibiliya itubwira ngo muhore mukenyeye, yashaka kutubwira iki? Mu by'umwuka bitekerezaho cyane, amatabaza yanyu yake. Bishatse kuvuga umbo busobanuro 35, mumere nk'abantu bategereza shebuja ahagarukira ava mu bukwe kugira ngo ubwo azaza nakomanga bamukingurire vuba. Ndagira ngo amagambo tuyasisimbure twitonze. Niba tubwiye ngo muhore mukenye kandi amatabaza yanyu yake, muhore mwambaye ikanzu yo gucana
kwa Kristo mukenyeye ukuri mumere nk'abantu bategereza shebuja ahagarukira kandi twabonye ko databuja arinde twabonye databuja arinde cyangwa se nyururugo Kristo murakoze cyane tumere nk'abantu bategereza shebuja ahagarukira ndagira ngo muhuguke gato kwandika nime muhagaritse gato mbabaze mumere nk'abantu bategereza shebuja ahagarukira amagambo ari mu mutuka hanga hatubwira ngo ava hehe ava mu bukwe kugira ngo bwazaza nakomanga mu mukingurie bitinze vuba none ikibazo kiravuga ngo ese Yesu cyangwa se data cyangwa se nyirurugo baratubwiye ngo ahagarukira ava mu bukwe ese yagiye mu bukwe ryari igisubizo ndagishaka yagiye mu bukwe ryari aha none agiye kuva mu bukwe ese ubwo ni iki kirimo gikorwa uyu munsi wa none mu bukwe ni bukwe bwaratashye uyu munsi wa none akaba ari mu bukwe kandi twa twiteguye ko agomba kugaruka avuye mu bukwe murankurikiye neza twa tubiye ko dukomba guhora dukenyeye amatabaza yaka kugira ngo nava mu bukwe azasange twiteguye aha azakomangira hose haba ni mugoroba haba mu gicuku haba mu nkoko haba mu museke umuseke utambitse azasange twiteguye ese kuva mu bukwe kwa Kristo bishatse gusobanura iki ndagira ngo ijambo ariyo dutindaho kuva mu bukwe kwa Kristo kugaruka avuye mu bukwe bishatse gusobanura iki ese uyu munsi wa none uhereye mu cyamagana 44 ninde wambwira umurimo urimo gukorerwa mu buturo bwera bwo mu ijuru nuwehe murimo urimo hakorerwa ugereranywa no kuba Kristo yaragiye mu bukwe kandi akaba yarinjiranye n'abiteguye hagira umuntu umbwira urakoze cyane uyu munsi wa none mu ijuru harimo umurimo w'urubanza kandi izina rya buri wese rigerwaho rigasuzumwa ubwo bashatse kuvuga ngo igihe azaba avuye mu bukwe nuko uwo murimo yari arimo gukora w'urubanza uzaba ugize gute uzaba urangiye mureke dukomeze dusome twumve uko batubwira 37 hahirwa bagara gushebuja azaza agasanga bari maso ndababwira ukuri yuko azakenyera kuko n'abasanze bagize gute asanze bakenyeye muhore mukenyeye ndababwiza ukuri ko Kristo nawe azagira ati azakenyera akabicaza akabahereza haleluya Kristo nawe nabwo azabahereza ese cyo azabaha ni iki dusoma muri Matayo umutongozo bwanditswe na Matayo ko Kristo hari igihe yatanze ku musaraba yatanze iki yatanze ubugingo buhoraho amena Kristo azakenyera abahereze ingororano ariyo guhabwa kudapfa guhaba koho kwiteka kubana nawe iteka n'iteka azakenyera abahereze 38 baratubwira ngo naza mu gicuku cyangwa mu nkoko agasanga bameze batyo amena bazaba bahirwa agasanga bakenyeye amatabaza yabo yaka nabo ubwabo bari maso azakenyera abahereze naza mu gicuku cyangwa mu nkoko agasanga bameze batyo bazaba abahirwa none ikibazo kirabaza ngo uyu munsi wa none ubu tuvugana turi mu gicuku kandi ntabwo tuzi igihe hazazira ese ushingiye niba ukurikiye neza uko ikigisho kirimo kugenda gikurikirana urabona aja aya masaha yasanga ukenyeye amatabaza ya itabaza ryawe ryaba ryaka akomanze wamukingurira vuba byahisho 10:23 ndo ntimpagaze kubigenda gira gute ndakomanga umuntu nagira ate niyumva agakingura nzinjire tugire dute dusangire iryo somo igaragara ko rigomba kugenda ryisubiramo kuza kwa Kristo kwa mbere n'ukubanza kuza gusaba audience mu mutima wawe ngo yinjire mu mutima wawe musangire iryo nirari kaguha kugira ngo aguhimbabaze aguhe ubugingo buhoraho ikibazo mukinosa yabivuze rwose yabitinzeho cyane waba waremeye iryo rarika ugakingura mbere yo Kristo agaruka gukomanga bwa nyuma icyo gihe ntabwo azaza komanga ahubwo azatangaza yuko igihe yakomangiye gihagije ikibazo kirabaza ngo none kuza kwa Yesu kuri mu buryo bungahe nibyo nayo ntangiye kuvuga icya mbere ijambo ry'Imana ritubwira mu buryo bweruye ko kugaruka kwa Yesu Kristo ubwa kabiri nawe bizatungura kuko byinshi mu bimenyetso yavuze bizafasha abari maso abagize gute abari maso
kumenya neza igihe cyo kuza kwe ko kwegereje. Ariko kandi tunabwirwa mu gitabo cy'intambara ikomeye page 47, igitabo gitoya amagambo akurikira. Tugiye gusoma mu ntambara ikomeye ntoya page 47 agasubika kane aya magambo. Ijwi ry'Imana ryumvikanira mu ijuru ritangaza umunsi n'isaha byo kugaruka kwa Yesu no guha abantu bayo isezerano rihoraho. Ayo magambo yumvikana mu isi ameze nko kubomborekana kw'inkuba n'imirabyo. Yate kuvuga ngo niba ijwi ry'Imana ryarumvikaniye mu ijuru ritangaza umunsi n'isaha byo kugaruka kwa Yesu, icyo ni ikimenyetso kigaragaza yuko kuza kwa Kristo bwa kabiri nta mwana w'Imana n'umwe bizatungura. Cyakoza hepfo muri aya magambo ukagenda akomeza, aya magambo arakomeza, muzasoma musange ababi n'abanyabyaha nabwo igihe Kristo azaba arimo gutangaza umunsi n'isaha byo kugaruka kwe bizumvikana mu matwi y'abanyabyaha nk'inkuba zikubita, bazatinya kandi bagira ubwoba mu gihe abana b'Imana bo bazaba bumva ijwi ry'umwami wabo ribatangariza umunsi n'isaha agiye gutungukira ku bicu. Bishatse kuvuga ngo kuza kwa Yesu nta mwana w'Imana bizagira gute bizatungura. Niba ratubwirwa kuba maso ko utazi igihe, bishatse kuvuga ngo si igihe cyo kugaruka kwa Kristo bwa kabiri kuko nta mwana w'Imana bizatungura, ahubwo ni iki bishatse kuvuga? Reka turebe kuza kwa Kristo mu bundi buryo icyo bishatse kuvuga. Nkuko twabisomye mu murongo wa 35 ugice cya 12 mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka n'uwa 36, Kristo aradusaba guhora dukenyeye kandi amatabaza yacu agahora yaka, tugategereza Kristo aho azagarukira ava mu bukwe. None Kristo yagiye mu bukwe ryari? Mwansubije kuba mu bukwe byo bishatse gusobanura iki? Mwabisubije simbi basubizamo. Ubwo se kugaruka ava mu bukwe byo bisobanuye iki? Reka dusome mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi page 109 agasubika kabiri, nakoresheje igitabo kino gishyashya cy'ingeri ya 2018. Dusoma aya magambo aravuga ngo uko bukeye n'uko bwije, agasubika kabiri nahereye hagati nk'uko mubona hari udupwensiye nabanjije ahangaha. Uko bukeye n'uko bwije, igihe cy'imbabazi kirangira kuri bamwe. Mu yandi magambo bishatse kuvuga ngo buri saha bamwe imbabazi zibarangiriraho. Ubwo Kristo abagarutse avuye hehe? Avuye mu bukwe kuri abo bantu. Niba imbabazi zikurangiriyeho, buriya ibyayo bigize gute? Ibyayo yabirangiye. Nubwo akomeza kubaho, nubwo akomeza guterana, nubwo akomeza kurya no kunywa, icyo waba ukora cyose, niba Kristo agarutse cyangwa se niba imbabazi zirangiye kuri wowe, burya Kristo abagize gute? Abagarutse. Nk'uko umuntu upfuye ibyayo bigize gute? Amaherezo ye abarangiye. Nta kundi kwihana kuba gusigaye, nta wundi mwanzuro ubu usigaye ashobora gufata. Ishatse kuvuga ngo bigishoboka akikeye ku ntebe y'imbabazi, birashoboka yuko nawe Kristo ubwe ntabwo imbabazi zijya zimushiraho, ahubwo umutima wanjye, umutima wawe ushobora kurangara, niwite ku butumwa bwiza, niwite ku irarika ry'Imana, niwite ku miburo uhabwa, niwite kugushakisha, kugushakashakana umwete mu byanditswe byera. Hari isomo nkunda kuvuga inshuti zanjye yanditse mu Befeso 5:10 rivuga ngo mushakashaka uko mwamenya iby'umwami ashima. Ibyo nibyo dukwiye kugenderamo, ibyo nibyo dukwiye kutuyobora, ibyo nibyo dukwiye guhinduka imibereho yacu. Dukwiye kumenya iby'umwami ashima. Niba tubwiye ngo uko bukeye n'uko bwije, igihe cy'imbabazi kirangira kuri bamwe, ibyabo yabirangiye, buri saha bamwe imbabazi zibarangiriraho, aya magambo ateye agahinda inshuti yanjye. Wowe uri maso aya masaha ukwiye guhora utekereza neza icyo bita kuba maso no gusenga gutagwa mu mwoshya icyo bishatse kuvuga. Page 129 agasubika kabiri muri kiriya gitabo haranditse ngo umuriro wakongoye imidugudu yo muri icyo kibaya yatanze umuburo muri iki gihe cyacu. Ubwo bishatse kuvuga ngo ni iki gicu kigaragaza kurimbuka kwa Sodomo na Gomora? Umuriro wakongoye imidugudu yo muri icyo kibaya yatanze imiburo muri iki gihe cyacu. Twigishwa isomo riteye ubwoba kandi rikomeye rivuga ko aya magambo muyiteho, niba imbabazi z'Imana zihanganira uwacumuye igihe kirekire,
niba imbabazi z'Imana zihanganira uwacumuye igihe kingana iki igihe kire reba igihe Imana ikwihanganiye reba igihe ingeso zawe zimaze Imana izihanganiye kandi nta guhinduka kwazo niba ko wakiriye Kristo ukaba ukivuga nk'uko wavugaga ukaba ukirya nk'uko waryaga ukaba ukiba nk'uko wongaga ukaba ukiryamira igihe waryamiraga ukabyukira igihe wabyukiraga niba umunsi wa none ingeso za kera mu myaka 35 ishize kandi uva kwakira izo zikiri za zindi amagambo aravuga ngo niba imbabazi z'Imana zihanganira uwacumuye igihe kirekire hari iherezo ry'uko umuntu atazakomeza gukora icyaha iyo iryo herezo rigeze niho imbabazi zikurwaho maze guca imanza bigatangira Imana iduhe kuba amaso Imana iduhe gusenga Imana iduhe kwakira bigishoboka imbabazi zayo kandi twemere guhindurwa n'ijambo ryayo bavandimwe muri iki gitabo cy'akombe n'abantu zipaje 29 gasubika 5 haranditse ngo wowe urimo gukerensa imbabazi wahawe tekereza ku rutonde rw'abo mutavuga rumwe ndagira ngo ibintu mu byumve neza wowe urimo gukerensa imbabazi wahawe tekereza ku rutonde rw'abo mutavuga rumwe bari mu bitabo byo mu ijuru kuko hari inzibutso zerekeye gukiranirwa kw'amahanga uko imiryango nuko umuntu wese Imana ishobora kwihangana igihe kirekire ariko ibyandikwa bigakomeza kwandikwa kandi rarika ryo kwihana n'imbabazi bishobora gutangwa ariko igihe kizagera ubwo bizaba birangiye ubwo umutima w'umuntu uzaba wamaze gufata umwanzuro igiye guhitaba kwa buri muntu kuzerekana iherezo rye nibwo ikimenyetso kizatangwa kugira ngo iteka ryaciwe risohoze aya magambo ntago mbizi namwumva ishuri imere bwayo ubwo umutima w'umuntu uzaba wamaze gufata umwanzuro igihe guhitamo kwa buri muntu kuzerekana iherezo rye nibwo ikimenyetso kizatangwa kugira ngo iteka ryaciwe rigira gute risohozwe nk'uko mu buzima busanzwe mu gicu kuhaba ari igihe cy'umwijima bigikorwaho hari igihe cy'umunaniro ukabije hari ibitotsi byinshi umubiri wose uremerewe ni nako mu gice cy'iby'umwuka bimeze igice kugitangira saa sita z'ijoro kigakomeza kugeza mu masaa 8 zisatira hafi mu masaa 9 ariko ntabwo kigeza saa 9 ni amasaha akomerera mwene muntu kuyihanganira ni amasaha agora umuntu uwo ari we ntabwo mbizi niba watagukomerera yaba ari urara izamu yaba ari urara uburinzi yaba ari uryama yaba ari utarama umuntu wese inyoko muntu yose Imana yagennye ku wundi joro ariryo kuruhukamo ariko twebwe bavandimwe igicuku nk'aya masaha turimo kigera igicuku cyicuraho n'iry'umwuka kigomba kubanziriza kurangira kw'imbabazi aha turimo turareba amasaha y'igicuku kuva saa sita z'ijoro ugakomeza ukagenda ukageza hafi saa 8 n'igice zisatira saa 9 ni amasaha akomerera umuntu kuyihanganira none turimo turibaza ikibazo kivuga ngo urabona tugeze he ku isaha yawe ushingiye ibimenyetso umaze kubona ushingiye uko ibyanditswe byari kugaragariza ushingiye kwizera kwawe uko kwakira ibintu urabona duhagaze hehe mu isaha ya gihanuzi turacyari nimugoroba urabona tugeze mu gicuku urabona tugeze mu nkoko urabona turi mu museke urabona tukiri ku manywa ntabwo mbizi ukuntu urimo kubibona ku isaha yawe amaso y'umuntu wese akurikije uko abana n'Imana mu byanditswe byera akurikije uko asenga akurikije uko kwizera kwe gufatanye kandi komatanye n'Imana wakagombye kurimo kubona igihe kigeze none ikibazo kirabaza ngo uri maso cyangwa urasinziriye urabona uri maso cyangwa urabona usinziriye tugiye gusoma amagambo aretse mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka 21 umurongo w'34 tugeze umurongo w'36 kandi turimo turagenda twerekera ku musozo dusome umurongo w'34 haranditse ngo ariko mwirinde imitima yanyu ye kuremererwa n'ivutu no gusinda n'amaganya y'isi uwo munsi uwuhe niba mukurikiye ndashaka munsubize uwo munsi ukazabatungura ni uwuhe munsi ni ukuza kwa Kristo bwa kabiri no kugira gute uwuhe munsi amwe n'urugara kwa Kristo abandi ngo nirangira ry'imbabazi
kwa kabiri iri somo nago ritubwira ariko mwirinde imitima yanyu ye kuremerwa n'ivuto no gusinda n'amaganya y'isi uwo munsi ukazabatungura bavandimwe banje uyu munsi uvuga hangaha n'ukurangira kw'imbabazi nago ruhugaruka kwa Kristo uwo twabonye ko kurangira kw'imbabazi nawe bambe kugaruka kwa Kristo bwa kabiri nawe bizatungura kuko Kristo ubwo azitangariza isaha n'umunsi azagarukira ikintu kigomba kutungura umuntu wese kuko twabonye ko buri munsi na buri saha imbabazi zirangira ni ukurangira kw'imbabazi ku mibereho yawe cyangwa se muri rusange uwo munsi ukazabatungura Kristo atubwira ngo musenge mube maso mutajya mu mwoshya kuko mutazi igihe nyir'urugo azazira ahangaha yagaragazaga cyane yuko kurangira kw'imbabazi nge nawe tutazi niba bizaba ku mugoroba mu gicuku mu museke mu nkoko cyangwa ahandi imbabazi uyu munsi zishobora kurangira kuri jyewe cyangwa kuri wowe zishobora kurangira ku wundi muntu ariko vuba kandi vuba cyane igihe dutegereje itangazo ry'agahato ko kuruhuka umunsi w'icyumweru dusoma mu nyandiko z'ibanze aya magambo ntabwo nayateguye ntabwo ndi buyashyire aha ngaha ko hari umugabane umwe w'abantu bose bize ukuri kandi bahakumenyeshwa kuri amategeko y'Imana yose ndetse n'isabato ayo mahirwe yo kwihana kwabo azaba arangiye ariko tubwirwa ko azaba asigaye umugabane w'abantu uzaba utaramenya ukuri kose kuri misabato n'amategeko y'Imana yose bazajya ifite igihe gitoya cyo kwihana baziga ibintu byinshi mu gihe gitoya nabo mu gihe gitoya itangazo rivuga ngo ucyana agumye akiranuke uwanduye mutima agumye yandure uwezwa uwera agumye yezwe n'umunyabyaha akomeza kora ibyaha imbabazi hazasigaye gatoya nazo zikarangira ku banyabyaha bose cyangwa se mu kindi kinyarwanda zikabura bazakira Kristo agahaguruka ku ntebe y'imanzi 3:5 kuko uwo munsi uzatungura abantu bose bari mu isi yose umeze nk'umutego umunsi uzatungura abantu bose re umeze nk'umutego nuwo kurangira kw'imbabazi niyo mpamvu nge nawe tubwirwa ngo nuko rero mugiye muba maso 2 musenga iminsi yose kugira ngo mubone kurohoka ibyo byose byenda kubaho no guhagarara imbere y'umwana w'umuntu haleluya aya magambo na magambo anejeje kuba maso tugasenga iminsi yose kugira ngo tubone kurohoka ibyo byose byenda kubaho ibiki kuremererwa n'ivutu no gusinda n'amaganya y'isi bigomba kuzatuma byanze bikunza umugabane munini cyane yo yibwira ko bategereje bareka kuba maso bakazatungura no kurangira kw'imbabazi niyo mpamvu Kristo atugira inama ngo nuko mube maso musenga iminsi yose kugira ngo mubone kurokoka ibyo kuremererwa n'imitima yanyu ibyo kureme imitima yacu yo kuremererwa n'ivutu ye kuremererwa no gusinda n'amaganya y'isi kugira ngo utazatungurwa no kurangira kw'imbabazi noneho tuzabashe guhagarara imbere y'umwana w'iki imbere y'umwana w'umuntu izina ry'Imana rihimbazwa dusoza tujye gusoma amagambo yanditse mu gitabo cy'intambara ikomeye gitoya page 445 tureba ko mu gicuku n'ubundi hagati aribwo kuza k'umwami wacu kuzabaho kuza kwa kabiri atari ukurangira kw'imbabazi bishatse kuvuga ibintu bibiri ikintu cya mbere nuko hazaba ari mu ijoro ry'icuwa murindi mu mitima ya benshi hazaba ari igihe abantu basinze bafite amaganya kubera bamwe ari ubukene abandi ari ugushaka iby'isi abandi politike zibaremereye abandi akarengane kabaremereye abandi kuba mu mashyamba no kuba mu bihanamanga bibaremereye mu yandi magambo iki gihe nacyo kigaragaza ko kuza kwa Kristo bwa kabiri bizaba mu gicuku ariko no mu buryo bwa kabiri mu ntambara ikomeye baratubwiye ngo mu gicuku hagati nibwo Imana izerekana imbaraga zayo zo kurokora ubwoko bwayo izuba rizarasa rimurikisha umucyo w'imbaraga zaryo mu gihe hari umwijima w'icura burindi w'igicuku cy'ijoro izuba rizarasa rimurikisha umucyo w'imbaraga zaryo ibimenyetso n'ibitangaza bizakomeza gusimburana vuba
inkozi z'ibibi nizibona ibibaye zizarushaho gukuka imitima no gutangara, nyamara intungane zo zizanezezwa n'ibyo bimenyetso byo gutabarwa kwabo. Ibyaremwe byose bizaba bimeze nk'ibyara nk'ibyahagaritse gahunda bisangamo. Ibyaremwe byose bizayimeze nk'ibyahagaritse gahunda bisanganywe. Imigezi yatembaga izahagarara, ibicu bya rukokoma kandi bicuze umwijima bizanyuranamo. Hagati mu kirere cy'ijuru gicuze umwijima hazaboneka umwanya urabagiranamo ikuzo ritarondoreka, ahazumvikana ijwi ry'Imana rimeze nk'iry'amazi menshi asuma rigira riti karabaye. Bavandimwe, ndagirongite kurisha, iri jambo rizava ngo karabaye rizaba ari umusozo w'ibintu byose. Kristo azaba agarutse. Mbere y'uko Kristo agaruka, hari umbwiye ngo ninsubiremo gatoya ibyerekeranye no kurangira kw'imbabazi no kugaruka kwa Kristo. Hari ikintu kimwe nababwiye, igihe itegeko ry'agahato ko kuruka icyumweru rizaba ritangajwe, hari umugabane w'abantu bose bazaba baramenye ukuri mbere y'icyo gihe gushingiye ku mategeko y'Imana n'iry'isabato ririmo. Amahirwe yo kwihana azaba agize gute? Azaba asorejeho. Hazaba hasigaye undi mugabane w'abantu batagize ayo mahirwe yo kumenya ukuri kose nk'uwo kuri muri Kristo. Bazaba basigaye igihe gitoya cyane, bazabwirizwamo ibintu byinshi mu gihe gito, abazemera kwakira uko kuri nabo bakabarirwa mu mugabane w'abana b'Imana, nabo bigasoza imitima bagomba kwakira uko kuri igihe izaba irangiye. Kristo agahuguruka ku ntebe y'imbabazi agatangaza ngo bigize gute? Birarangiye. Nk'uko mu byahishuwe 22 ate bibiliya zanyu, iri somo ntabwo nari nariteguye ko narivuze mu mutwe. Ibyahishuwe 22 umurongo wa 15 umurongo wa 11, ukiranirwa gumya kiranirwe, uwanduye mu mutima gumya yandure, umukiranutsi gumya kiranuke, uwera gumya Yesu. 12 dore ndaza vanzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiye ibyo yakoze. Nda Alfa na Omega, uwa mbere n'uwa nyuma, itangiriro n'iherezo. Mu yandi magambo nagira ngo nkubwire ngo icyo gihe byose bizaba bigize gute? Byose bizaba birangiye. Nta mujya byaha uzaba usigaye wo kwakira imbabazi z'Imana. Nta muntu icyo gihe uzaba usigaye wo gusubira inyuma ngo ave mu bya Kristo. Uzaba birimo azabigumamo. Uzaba ataravuka ibyo bizaba birangiye. Uzaba yaravutse azaba yamaze kugenerwa uruhande agomba guhereramo. Kandi ibintu byose biri bugufi cyane, kuko igicuko twakigezemo kandi ntabwo tubigisohokemo ibi bintu bitarangiye gusohoka. Ibyo kuzirikana mbere y'uko iryo joro, mbere y'uko iryo jwi ry'Imana rivuga ngo karabaye, reka buri wese ahanire ko amaso no gusenga mu buryo bwose. Ndagira mbibutsa amagambo yanditse mu gitabo cy'Umugenzi, igihe umukristo yageragaho bita mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu. Bene data, aya magambo mbabwira nagira ngo muyahuze n'igihe tugezemo. Mu gikombe cy'icucu cy'urupfu yagerageje kurwanisha inkota biranga ivuga ijambo ry'Imana, agerageza kurwana mu bundi buryo bushoboka izindi ntwaro ye yitwaje biranga. Ariko nkubwiza ukuri, ngo yagiye kumva yumva mu mutima we hajemo ijambo rimubwira ko akwiye gukoresha indi ntwaro yitwa gusenga mu buryo bwose bwo gusenga. Reka Imana itwigishe gukoresha iyo ntwaro. Tugeze mu gihe dukwiye gusenga mu buryo bwose, tugakoresha amaho, tugakoresha ijoro, tugakoresha igihe gishoboka, tukigiriza ubusa. Oya, tukabana n'Imana uko bishoboka, kuko tugeze mu gicuku, kandi igicuku kiraza kuba ibintu bikomeye cyane birimo no kurangira kw'imbabazi ku mugabane munini w'abasigaye. Ntawe uzi umunsi cyangwa isaha, niba ari nimugoroba, niba ari mu gicuku cyangwa mu nkoko. Umwami Imana ufite kudapfa kandi ufite ubugingo buhoraho muri we, afashe umutima buri muntu wese wifuza kuzasanganira Kristo adatsinzwe n'urubanza, kuba maso gusiga kugira ngo tutajya mu mwoshya, kuko ibyo byose tumaze kubona tutazi ngo bizaba kuwa kangahe, tutazi ngo bizaba ari ryari. Imana idufashe rero kubera maso ubugingo bwacu, niko gusaba kwanjye nisabira, namwe mbasabira mu izina ry'umukunzi wacu Yesu Kristo. Amen. Data wa twese, mukunzi wacu, izina ryawe ryera rihabwa icyubahiro no kurinda gushinya. Ndaguhimbaje mukunzi wanjye, wayoboye amateraniro kuva atangiye, wayoboye mucyo are igihe yigishaga,
wayoboye abatanze ubuhamya kandi uyora mwene data nizeye Imana inosa nanjye ngushimiye kunyoboye kugira ngo dusesengurire hamwe insanganyamatsiko itubwira uburyo dukwiye kuba maso tugasenga kugira ngo tutajya mu moshya kuko tutazi igihe nyirurugo azazira niba ari nimugoroba niba ari mu nkoko ntabwo tuzi igihe imbabazi z'Imana reka ubwo tuburiwe unatubashishe gukanguka twabonye abatubanyirije mu mwaka w'1443 igihe ubutumwa bwa marayika wa mbere n'uwa kabiri bwabwirizwaga ko bakoresheje imbaraga zabo zose nabaryamaga nabajyaga mu kandi kazi igihe cyose yumvaga afite gushidikanya cyangwa urujijo mu mutima ataramenya ko yemewe n'Imana ngwino uduhe uwo mutima utubashishe rwose gukoresha ubwenge bwacu bwose dukoresha umwete wacu wose dukoresha imbaraga zacu zose tubane n'Imana kandi tugira ibyiringiro ntabwo twakwikiza urabizi neza aho twavutse urabizi neza ibyo kurya twariye ibyo byatwangije urabizi neza ko ahantu twagiye duca hawa mu mashuri cyangwa mu mirimo itari imwe twagiye duhura n'ibitwangiriza ubwonko udukiriza imitima udukiriza ubwonko uduhindurira imico utubashishe rwose kwakira Kristo ntama y'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi adukiriza ubugingo ngo atarava ngo birarangiye imitima yacu bitunganyijwe maze ubuzangura ku ntebe y'imbabazi tuzabe twarabaye abahungu n'abakobwa biteguye kugusanganira maze tuzaba n'iteka ryose mu bwami bwawe ko niho gusaba kwanjye nisabira nsabira n'abana b'Imana bari imbere yawe bose aho batataniye mu mpera enye z'isi bakurikiye amateraniro mu izina ryiza ry'umukunzi wacu Yesu niho mbisabye amen.